ibintu bya praskid bitangira habayeho umwanya wa confusion reka ngiye mvuge kuri gyewe habayeho confusion kutabyumva kudasobanuka ibyo ari byo ariko buri munsi uko ibintu bigenda bizamuka ugenda utora kantu kongera ugatora kandi kongera ugatora kandi nibwira yuko uyu munsi ikintu twakagombye gukora no kureka justice igakora ibyo igomba gukora sibyo kuko amaherezo yinzira ni mu nzu narayibabwiye ariko narabwiye ni umunsi bazatangira kujya babahamagara umwe umwe umutego mutindi ushibukana nyirawo ntabwo nagenda nako ntakakubwiye bimaze iki operasiyo yose wakoze tumuguhe umurye mutware what eh donc what ngenda babaye iyo nukuri hangane meri hangane wibabara ihangane wibabara nago bibyoroshye nago bibyoroshye iby'ubu buzima kasi episode niko nitwareka nizere ko umeze neza nizere ko uri amahoro nizere ko ubuzima buri kugenda ariko kandi nanone nimba byanze pe ntabwo ubuzima bwarangiye ntabwo byanze kurenza abandi biranashoboka yuko ubona byose wifuza ariko ukabumva udafite amahoro y'umutima uretse imana yonyine nshobora kugufasha urugo rugendo ukumvura nezerewe ukumvura ishimye ariko nyine nibifatika mu buzima nimba byanze iyo wegereye imana ejo cyangwa ejo bundi hari giye bigenda neza cyane n'icano cyane muri mu busitani bwa Executive Garden na hantu heza cyane nantu heza cyane ndagutuye hari amacumbi meza iyo ushaka kuryama hejuru ureba umujyi wose muri no Kigali uza hano muri Executive iyo hageze ku bantu batazi nano hafi na bank ya Cogebank aho ze orinfo cyangwa se Radio Rwanda kera nyine iyo udashaka kuryama wumva ibintu bishobora kuvuga wigira mu bushorishori yego hanyuma no kubona babashaka koga kubera ko nubundi abogamo nabaraho ngaho bantu babashaka pool ziri VIP bazanga muri Executive muraza mukahita mwasanga n'uyu mubyeyi mama Angelique munakunda araba bataragira amahirwe yo guhura nawe amaso ku maso umusangamo nabakorera muri iyo nyubako niho afite isha no mubyeyi ni umuntu ufite umwuka w'Imana ni rwiyemezamirimo cyane cyane muri field ya sindavuga modeling fashion ubwiza yani baza ko byaba wedding shop kurusha ibindi bindi byose okay wedding shop ateye imbere muri ibyo bintu cyane ni umuhanga mu guhanga imideri y'abageni ndetse no kubambika neza cyane akaba numwe mu babyeyi abantu bakunda inama ze n'ibitekerezo bye ni umuhanga mu magambo makingiza amahirwe uyu munsi duhawe umwanya ngo tuganire hari ibintu byinshi cyane abantu babakeneyeho ibitekerezo by'abantu bakuru ibitekerezo by'ababyeyi babantu nyine bavuga ikintu ko kiri kugira ngo nimbara abo kirokora nimbare nabo gisigira isomo ry'ubuzima bagira icyo batora mu munsi mere ngo hayikaze kuri Max TV urayavuze pe urakoze cyane kasi muri kintu kimwe yo nje mvuga pe n'ukuri pe yo turaho turakomeye tumeze neza turashima imana urasa neza cyane vraiment uyu munsi arasa neza nyine kubera akonje ikirere cyatworohereje urashima imana cyane nta n'ikindi ngora nkacyo ngiye ku cyumweru gitangiye ute cyumweru twagitangiye hakonje hatameze uko hasanzwe hameze ariko nanone twagitangiye tukiragiza imana kuva ku wa mbere kuzageza ku wundi wa mbere tuba twaheretse nyagasani yego ubinganya iki kuba umwuka w'imana kuri mama hakuba umwuka w'imana wabyutse undondoraho kubera ko ngewe ngembo par exemple umunsi wasangaga muri Saint Paul ntagari we muntu wa mbere umbwiye ibintu bifitanye isano n'Imana nkabibona hari undi mugabo nkunda kumushimira iyo turi kumwe twenyine hari igihe nari ntangira kano kazi yaraje asanga nyine ari urya ubuzima butameze neza kandi ndi gukora so aransengera bigenda neza ndabyibuka watura umwuka mwiza ku modoka umbwira ngo ntuzasubire mu igaraje kuva icyo gihe nasubiye mu igaraje ngiye kumenesha amavuta ngiye muri kontrole urumva narisigaye mbona nyine mu igaraje twaravugana ukambwira igaraje numva igaraje yewe ndari kandi imodoka nta kibazo ifite intamba ariko buri munsi ifite utuntu nyine twimyuka twanze ku uzi ikintu kimwe gya kintangaza nuko imana tujya dushaka kuyi ibintu bihambaye cyane kandi imana
imana tuyemereye tuyikundiye umva yakorana natwe muri detail udashobora gutekereza ntabwo ari blague ibyo bintu wowe wavuze imodoka nka Sabin twari turi kumwe arwaye umutwe ndavuga ni umutwe mu izina rya Yesu nushire birangire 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 hashize akanya turimo turaganira arambwira ati mama Jeri atuzi ko wa mutwe wakize ndamubwira reka nkubwire iyi mana ijambo ry'Imana ritubwira yuko abizeye Kristo tuzakorana ibirenze ibyo yakoze ariko meruzi kuvuga urumva ngo iyi modoka nyikuye kujya mu igaraje mu izina rya Yesu gusa nirege iyi bakanisha bahora bakurya amafaranga bahora bakurya amafaranga hari abantu bazi ngo ntago wasengera imodoka ntago wasengera igare ntago wasengera ibikoresho byo mu nzu yawe hari abantu televiziyo zabo zihora zikubitwa n'inkuba zigora zishya zigira gute ariko ukibwira rimwe mu gitondo ukavuga uti ibikoresho byo mu nzu yanjye ndabisengeye nta frigo zizashya kubera umuriro uzi ugenda amawata abaye menshi ukabisengera ukajya kumukumva umuturanyi wawe ibintu byahiye randomly gutyo umuriro wabuze yarangiza akakubwira ngo we ngo siko najyaga nguseka ngusengera ibintu ngo none nari wonye ko umuntu asengera ibintu kankubwira isengesho nta kintu na kimwe ridakora kandi isengesho rikora ibyoroheje rigakora n'ibikomeye ngo rero biterwa n'ukuntu umuntu yizeye ariko Yesu kenshi yakizaga abantu yarabwira ngo ukwizera kwawe kurigize gute kuragukijije ukwizera kwanjye rero ngewe ndakwizera kandi nkagukoreramo nkabona ibintu biruciyemo ngayo ngo hari ikindi kintu zakubwira uzasenyera zakikubwira nacyo atari umugeni atari umugeni zakikubwira nimara kuba tayari yo kwakira uwo mugisha oya reka mbisengere aho hari Imana izaguhuze n'ukwiye zaguhura umugore w'umunyabwenge nka wa wundi wo muri mu migani 31 uguhesha icyubahiro ugukunda kubera nyina w'abana akakubera inshuti uwo niwe natuye ku buzima bwawe niba hari undi uza gukura ibyinyo ndamwirukanya mu izina rya Yesu bose bapote aha impamvu rero nakomeje kuvuga ngo umwuka w'Imana ndibuka nanone turi ku ndi kubasaba ko nazabasura tukaganira warambwiye ati twaganira ariko reka dutegereze ibya Kirima ubwo hari umunsi umwe before mu gitondo imvura yaguye kurinda ndavuga yarambwiye ko twekwemeza ibintu kandi ubundi njya nkubwira ngo ego ego ngwino ejo isayineye reka tureke kwemeza kandi hari amazi igihe nta mvura akazuba kava ndavuga nti umubyeyi ntabwo asanzwe yanasetse navuze ariko uyu nawe Clima sereka reka ni Clima ariko kuko karabuta ni mu gitondo yapozera ngo aba YouTubers uyu munsi mwese mwabonye konje akuzi ko ari byo aba YouTubers mwabonye kubera yuko mu gitondo bitakundaga kandi akenshi aribwo mukora dukora ibiganiro yego reka mbere hafi ahangaha abantu bakurikira ibiganiro kuri social medias ndetse n'abakurikira bimwe mu bivugirwa mu Rwanda bahari n'abatari hari bagiye babona inkuru ya Kanimba Dr. Kanimba uri mu bantu babaye nawe tashidi cyane n'inkuru ye ariko ubu ngubu Imana yarigaragaje ubu Kanimba aratambuka ni inkuru wakire gute nka mama Angelique iyo kubona Kanimba inkuru yo kubona papa Kanimba cyangwa Dr. Kanimba yarorohewe ameze neza aganira adategwa adasusumira nashimye Imana n'ukuri wa mana we aho uri mu ijuru ryawe ndongenda gushima uriya mugabo bamwogeyeho uburimiro abantu bamukoreraho ibintu bitari byo kandi noneho umuntu agatangazwa nuko bimo bikorwa n'abantu bamuzi nabo mu muryango we byari bibabaje ariko reka nkubwire ijambo ry'Imana ni ryiza riratubwira ngo haracyari ibyiringiro yuko niyo igiti cyatemwa ngo nicyongera gusoma amazi cyakongera kigakura uriya mugabo hari abantu bari bamuciriyeho bari bamurangije bari bavuze ko byarangiye nange sijiga hari abantu twaganiriye barambwira ngo rwose ngo barabona bitazakunda cyaye cyanjye ndaje nkinywe mu kanya urumva bakavuga yuko birangiye yuko atazakira yuko Parkinson bla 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 yego ariko Imana ishimwe yuko uyu munsi abantu baravumbura abantu bakamenya imiti bakamenya no gukoresha ikoranabuhanga n'ubwenge Imana yabahaye kugira ngo bafashe abantu uyu munsi ubonye Kanimba atera intambwe atadigadiga adafashwe n'abantu bari no kubibona n'ubukuru ukabona ukuntu mu maso harakeye uruhu rwongera uragaruka ukabona ko ameze neza uravuga ngo mana warakoze kwemera yuko hari abantu bashobora kwemera yuko bitarangiye
gahunda ibashaka ko iburizwamo bashaka ko amafaranga adakomeza gutangwa bavuga ibintu byinshi bitandukanye ariko abantu bakarenga icyo kintu nongereshimo abanyarwanda bafite umutima wo gutabara n'ukuri despite ibintu tujya ducamo nk'abanyarwanda ugasanga tuse nkaho twanze abandi cyangwa twarakaye ariko nabonye ikintu umunyarwanda akora afite umutima umwe no gutabara umuntu babaye nta muntu ndabona watabarijwe kuri social media nk'uko mubigenza ngo atabarizwe hanyuma nibirangiza birangira uwo muntu atagize ikina sofa nta n'uwo ndumva watabarijwe abantu batangiye igikorwa ngo mpfe ibyo nabyo maze kubishima Imana cyane kuko birashoboka yuko mushobora gutanga icyo gikorwa umuntu akagenda akagera yajya agapfa ariko uyu munsi Dr. Haramutse ananapfuye nta muntu n'umwe wakwiblaminga mutima we ngo kuki ntacyo nakoze kandi nje kugira ikintu cyukora ikindi kandi abantu bakibwira ko gutanga cyangwa gufasha abantu bisaba ibintu byinshi oya gutanga bisaba umutima rimwe ryawe na rimwe ryanjye na rimwe ry'uyu birongerekanya bikagira ikintu bitanga alors que wabyihoreye n'unda akabyihorera hari ibintu babirimo birapfa nagiye mfatire urugero n'ubundi n'umukinnyi wa filime mu buzima busanzwe kuri Mama Nick n'ubundi nabyo bisa nk'ibya Kanimba nagiye mbona abantu bati se uyu muntu kwaba amaze igihe akora bati Kanimba yaramaze igihe akora Mama Nick amaze igihe akina filime aho kugira ngo mu byukuri abantu bafashe umuntu ahubwo bagahugira kuvuga se aho yakoreye aho yakoreye aho yakoreye ibyo babivuze wow reka mba numva inzira ntago ibwira umugenzi ikindi umunyarwanda yaravuze ngo umubiri ubyara udahatse umubiri ushobora kugutungura ushaka gutungura n'utwari ufite ukanzwe nibaza yuko Mama Nick kuba atatse ubu ngubu ntago ari bwakoze accident sibwo yavunitse sibwo yarivuje yaragerageje ariko umuntu ashobora gushiranwa narahoze mbivugaho ejo bundi ku isimbi naravuze ibintu byo gukina filime ngewe ntago nkina filime nk'akazi kanjye kantunze nkina akazi as a hobby kuko umuntu ajya muri piscine koga cyangwa umuntu agenda akajya gukina tennis bikamushimisha cyangwa akajya kuri stade ngewe nanjye hobby yanjye ni uko actinga kujya muri character itari yanjye nkayikora nkumva nayibaye ariko hari abantu uyu munsi akazi ko gukina filime gashobora kuba gatunze muri iki gihugu cy'u Rwanda so far ntabwo industry ya sinema mu Rwanda iragera kure cyane ku buryo umuntu yavuga ngo uyu munsi umuntu naterwa byanze bikunze icyo avana muri sinema nicyo kiri umutabari n'aba producer tubona tuzi wenda mu bantu bari muri movie industry mu Rwanda neri niwe ntekereza ushobora kuba yagera kure cyane abandi baza nyine bayingayinga aho hafi so industry yacu iracyari ntoya ku buryo utavuga ngo umuntu iyi industry iramukorera ibishoboka byose so far rero kuvuga ngo umuntu ngo kukinga amafaranga ya filime atamuvuje ntago yatatse ari ukore mu kwitakisha urumva ntago yatatse arimo kwitakisha kwitabaza abanyarwanda nk'abantu bamuzi nk'abantu bamukunda bakunda ukuntu akina filime urumva nibaza yuko atari byo niba ubishoboye kumufasha mufasha niba utabishoboye ceceka ceceka reka kuvuga ngo ibintu byinshi bireke Mama Nick ntabwo uzatuye ntuzi niba bamunzu ye uzi niba akodesha ntuzi niba yigisha abana ntuzi rero uyu munsi ntabwo ari buri munyarwanda wese wavuga ngo ararwaye miliyoni umunani nazibona uyu munsi ntabwo nzi ko bigoye sinzi niba uyu munsi ngiye kwa muganga bakanyaka miliyoni umunani akakanya nahita nzibona ngo nzishyure urumva ntabwo rero umuntu kuba yatatse kandi yitabaje kandi azi ko abantu bashobora kumufasha biduha uburenganzira bwo kumutuka no kumwandagaza no kumugaya no ntabwo ari byo akeneye ubutabazi niba ushoboye kumutabara hari GoFundMe linki irahari nubishobora ubikore na telefone ubikore sibyo hanyuma ayo mafaranga naboneka nanarenga azamufashe mu kindi kindi uyu munsi noneho namenye ko filime ishobora kutazaba izamutunga ikindi gihe arebe n'akandi kantu yakora ku ruhande kugira ngo asunike iminsi nta kindi ntekereza ko twakora kino kiganiro hari ukuntu abantu bahugira inkuru nziza ya Kanimba ntabwo abantu bigeze bayivuga kubera ko bari bahugiye muri bla bla kandi mu by'ukuri Imana yakoze ibitangaza kubona umuntu wavugaga adashobora kuvuga atarashoboraga guhagarara atarashobora kwicara uyu munsi akaba ari kugenda kubera umutima w'abanyarwanda ndetse n'abandi bantu muri rusange ariko byabanje guca mu ntambara zikomeye
famiye irabirwanya, abantu kuri social media bamwe barabirwanya, abanyarwanda bamwe barabirwanya, nubwe skorobra, hari umugore ushaka kuyirira, bla bla. Bigomba gusigira isomo wa mubyeyi. Bigiremo icyo abantu. Ntekereza ko ibyo dushoboye gukora tujye tubikora n'umutima umwe, kuko nunabikora ukongeraho amagambo umugisha ntago uzakugeraho. So ntekereza yuko niba tubishoboye tubikore, niba tutabishoboye tubireke. Ariko kimwe nabonye cyane cyane kuri izi mbuga nkoranyambaga, aba YouTubers cyane cyane, ibintu abantu bakoraho comment ni ibintu bibi. Ni ibintu bibi, ni ibintu byacitse, ni ibintu bibi. Ibintu byiza ntago babiha imbaraga nk'izo bagomba kuziha, ariko ntibibuza Imana kwitwa Imana, kandi ntago bibuza papa Kanyima ko yarakiri igitangaza cye. So babireke. Sho bundi hari umwana w'umukobwa wavuze yuko nta ubuzimbwa kumoka no gutambuka ntago wazibuze. Ntabwo imbwa ubwo uburyo zamoka zikamoka, ibitambuka biba bigomba gutambuka. Abafaransa bivuga neza, ruga ngo le chien boit la caravane passe. Ntago nshatse gutukana, ariko nshatse kuvuga yuko kuba twasara, kuba twavuga, kuba twagaya, ibiba bigomba kuba biraba. So ntago rero nta cyabibuza kuba. So Imana yo irabizi ko tuyishima, nihabwe icyubahiro cyose. Abantu batabishima bikomereza ubuzima bwawe. Uvuze kuri icyo kintu cy'ayo magambo, uranisegura ati ntabwo ntukanye. Urumwe mu babyeyi abantu bakunda inama z'impanuro ze, cyane cyane iyo bigeze ku bintu bifitanye isano na social media ndetse n'Imana. Uyu munsi kuri social medias tuve no kuri YouTube, tujye kuri Twitter, tujye kuri Instagram, hariho urwego rwo kuburinga ku kigero cyo hejuru. Uyu munsi wowe utekereza iki ku reka ntago tumenyereye abagore cyangwa se abakobwa bavugira abagenzi babo kuri social medias. Ubigerageje ahura n'urugamba rukomeye cyane. Utekereza ko byagakozwe gute mu gihe hari ihohoterwa ryakorewe umugore runaka? Ngiye ntekereza yuko ihohoterwa ryakorerwa umugore cyangwa mu buryo bwihariye cyangwa se n'umugabo rigomba kuba denonce. Uyu munsi niba hari abana b'abakobwa barimo barahohoterwa, hari abagore barimo barahohoterwa mu ngo zabo, hari abagabo, hari abana b'abahungu barimo barahohoterwa mu rugo, mu ngo zabo, muri community, muri neighborhood, bakaba barimo barahohoterwa kandi bigaragara ko barimo barahohoterwa. Ntago numva hari umuntu wakwiye gucecekeshwa kuko yagerageje kudenonsa cyangwa se kuvuga uko ibintu bimeze. Ntawe akagombye gucecekeshwa. Gusa kubera culture yacu, cyane cyane Abanyarwanda, aho umwana w'umuhungu cyangwa umugabo yahawe ijambo, bikaba nuko umugabo akumva yavuga, yakerensa, yagira gute, bakabifatira mu rwego rwo kuba ari umugabo. Umwana w'umukobwa akaba ari umuntu ugomba kuba nyamwari, agomba guceceka no kwisonera, ntagire ikintu avuga. Ariko uyu munsi tugeze muri 2023, isi irakura, isi iratera imbere, ira developa. Bivuga ngo uko ibintu bigenda bihinduka, abantu bagombye kugenda biadapta no ku bintu uko bigenda bihinduka. Muri zimwe mu mpinduka ziri muri ibyo bintu by'iterambere ry'isi, nuko n'uburenganzira bwa muntu bugenda bufata indi ntambwe n'urundi rwego. Ariko butanariho nibaza yuko n'imico n'indangagaciro za kirazira mu gihugu cyacu zitwemerera yuko nta muntu ukwiye guhohotera undi. Uyu munsi rero niba hari abana b'abakobwa barimo barahohoterwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, barimo barakoreshwa ibidakorwa, barimo barajyanwa mu busambanyi nka ruswa y'igitsina, barimo barakoreshwa ibitagomba gukoreshwa kugira ngo bahabwe right cyangwa se ibyo bagomba gukora, ukaba ufite uburenganzira, ukaba ufite proof, ukaba ubizi ko ibyo bintu biriho, urabyemerewe kubidonosa, urabyemerewe kubivuga. Wemerewe kuvuga yuko kanaka barimo barahohoterwa. Barahohoterwa mu ruhe rwego, bivuge, speak it out. Tugomba kubivuga. Biba yari uko bimeze Mutesi Jolly yaba ari kuzira iki kuri social media? Yaba arimo arazira culture y'Abanyarwanda. Yaba arimo arazira umuco. Ko kuba Abanyarwanda batamenyereye ko umuntu ashobora gu-speaking out? Yego. Amaherezo? Amaherezo tuzagiraho tubyumve, tubimenye, tubimenyere, tunabyakire, twumve yuko hari ikintu nakunze yavuze Mutesi. Yes, yaravuze ngo guceceka kwa benshi biri mu bintu bishobora kuba byaratumye Kazungu yarageze aho agera. I really noted that thing. Kuba hari ibintu birimo birakorwa ahantu runaka, bisiblinga abantu runaka, bamwe mu bantu bakaba bashobora kuba babifiteho
a hint cyangwa se banabikeka ariko hakabura umuntu ushaka kuvuga ngo let me do this abantu bagapfa abantu bakicwa urubozo kugeza ku rwego rw'ibyo twumvise gitondo kimwe nokuri ku Imana ibintu kazungu yakoze ni nk'ibyo Hamas yakoze muri Israel yego gitondo kimwe abantu baryamye bakumva amasasu ibintu byose byakubitanye izo ziri kubagwa hejuru so akabaca mujisho mwese mureba mumenye so uyu munsi rero ijwi rya Jolly yakagombye kumvikana avec preuve pour appuyer kuko hari ibintu biba bisako aba hari ibihamya ibizibiti bigomba kuba biriho uyu munsi tuja kutabyumva nejo ntituzabyumve ariko at the end of the day tugomba kubyumva tugomba kubyumva pe so rero nibwira yuko uyu munsi kuba ashobora gufata iya mbere akavuga ati giye ndashaka kuvugira abakobwa kandi nzabivuga kandi nzabiharanira if someone tells you I will take two bullet for you for ibingi ibintu kuvuga ngo ari yemeje arashikamye kandi arashaka yuko ukuri guhabwa intebe azabiharanira kandi nibwira yuko atazabiharanira wenyine n'abandi bazagenda babyumva n'abandi bazagenda babyumva n'abandi bagenda babyumva kugeza igihe ibi bintu biviriyeho aho umuntu adatotezwa cyangwa ngo afatwe nabi kubera ko ari umukobwa gusa yego wa mubyeyi we ngiye wibijya bintangaza umukobwa cyangwa se umugore yagerageje to speak out ibiri kuba abantu bamwe bahita babijyana mu buryo no mu feministe ubwo nimba ari umufeministe ubwo yanga abagabo nimba ari umufeministe n'umugore cyangwa umukobwa wananiranye oya ntago feminisme nta nubwo feminisme abantu bayifata uko itari numva narayivuze na hano nubundi feminisme ntabwo ari ukwanga abagabo feminisme ntabwo ari ukuvugira abagore gusa ngo bavugire puri kubavugira kuko ari abagore gusa ari nta kindi kintu bamaze no n'ukwisobanukirwa ugasobanukirwa ubushobozi ufite imbaraga ufite ukabasha kubye expressinga mu byurimo so kuvuga rero umuntu ni umufeministe ntabwo umuntu numva yabizira no ntabwo umuntu yazira ko ari umufeministe gusa ushobora kuba umufeministe w'umuheza nguni cyangwa w'intagondwa ibyo byo biba birenze ubwenge n'ibitekerezo ariko nkurikije uko mbona Miss Jolly n'abandi bafeministe bo mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo mbona tugeze muri urwo rwego Jolly akorana n'abagabo business abenshi mu mutumira kuri izi platforms muri abagabo ntawe ari imikiganiro ngo avuga ati ntituri buganire mugaciringa mukaganira kwa kuri umugabo so ntabwo ari umuheza nguni icyo gihe yajya ashaka noneho n'abanyamakuru b'abakobwa akaba ari bo baganira nawe cyangwa bagira gute ariko ugiye simfata muri urwo rwego iyo utari umuntu uzundi kuko ibi bintu byabaye byatumye nshaka kureba what is really happening ese ni ishyaka gusa riri mu mutima gusa cyangwa ni ibintu umuntu ashobora gustandinga for akavuga ngo ibintu mbirimo ndabihagararira kandi birakunda ntabwo rero ntabwo biriya bintu ari ibintu yandika avuga atabitekerejeho she takes time fata umwanya arasoma urabibona ko ari and she is bright very bright yes kandi arasuma ntago si wa muntu wakora ikintu ngo nangeza kubwira ati ukibaze kanaka cyangwa ngo yitane ba mwana arasuma aravuga ati this is Jolly hashtag you niwe njyewe yeah this is Jolly so umuntu wasuma njyewe buranda mwemera when you assume nanga abantu bakorera muri shadow ariko umuntu wasuma akavuga ati ibi bintu ndabikora kandi nuko nguko bimeze ni njye uyu nguyu kuri njye mba mbona ari ibintu byiza hagararira ikintu nishaka cyo kira amafuti gihagararemo ugihagararemo guti ebana ndahari je suis juste alors que hari abandi atakwigaragaza atavuga position ye atavuga iki abafaransa baravuga ngo la neutralité est une forme ya trahison donc kuba ntaho uhagaze ubwabyo nubuhemu ntacyo ubuhagaze mu nyine n'ijambo ry'Imana ariko rirabitubwira nuba akazi yazi nzakuruka so ntabwo rero ibyo ntabyo arimo and ndibaza yuko birashoboka ko uyu munsi ideoloji ya feminisme no kuvuga ibyo umuntu abona itaraza cyane ariko it starts always from someone and from somewhere yeah ob
gusa tugiye gukora ikiganiro kuri Joy turarwana nge nawe. Twaye turi kuri comment reka nkubwire. Umuntu uvuga ngo yakoresheje imvugo ikomeye yavuye imvugo ikakaye nabyo you need to umuntu abagomba kwibaza kubera iki? Kubera iki? Abikariramo cyane cyangwa abyegereza umutima cyane. You need to know umuntu yegereza umutima ibintu kubera ibyazi abanyarwanda baravuga ngo nta utinya ishyamba ati icyo bari huriyemo. So wamenye arahuriye n'iki mu ishyamba? Wamugana. Wamenya wamenye byaramugendekeye gute mbere. Uvuga kuriya ariko Arias kuriya ntekereza yuko mbere yuko tubisesengura cyangwa tubigiramo ubusesenguzi. Ese wowe urimo uramumbaza uramuzi? Ese yewe urimo uramugusubizaho uramuzi neza? Yego. Ibyo tubona muri social media n'ahandi hose n'ahandi hantu twabibonye kuki tushobora gutira ama conclusion ari very deep bingana gutyo? Nibyo pondre partie bibaho biranashoboka. Ibintu bya prasquide bitangira habayeho umwanya wa confusion reka ngiye mvuge kuri jyewe. Habayeho confusion kutabyumva kudasobanuka ibyo ari byo ariko buri munsi uko ibintu bigenda bizamuka ugenda utora akantu kongera ugatora kandi kongera ugatora kandi nibwira yuko uyu munsi ikintu twakagombye gukora no kureka justice igakora ibyo igomba gukora sibyo kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu reka tureke justice ikora ibyayo kugeza ibi bintu birangiye. Wowe kuri ubwo namarangamutima badakora mu byaha. Kugendera muri emotions na feelings nibyo. Nka kid ndamukunda cyane n'urugo rwe. Yego. Nukuri. Ndabizi kuba nkakunda miss. Yego. Nkakunda iriya event yabagaho. Uyu munsi kubona iriya event itakiriho biratubabaza biratuvuna. Urumva. Uyu munsi aba bakobwa bose bafite aho bavugira ni iriya platform yabatweretse niyo yabatuzaniye. Turababona turabakunda turabamenya from what they kubera ko twabashije kudiscoveringa ibibarimo. So ntago uyu munsi nafata ikintu kitwa Miss Rwanda ngo njijugunye muri puberi mu mutima wanjye ntibizigira binabaho. I will never sinzigi ntibizigira bibaho. Imana nibishaka hazongera habeho platforms zisa nka ziriya hongere habeho ibindi ariko bifite ukundi kuntu biri regule ariko uyu munsi ntago ntekereza ko tugomba gukomeza kuburinga umwana w'umukobwa dukomeza gukomeza bose kandi so far abagiye bavugwamo wagiye wumva ibintu bagenda bavugaho turekere justice uburenganzira bwayo ubushobozi bwayo kuko irabishoboye hanyuma bizarangira ubuzima bukomeze ubwira iki umu victim wari we wese tuve no mu bya Miss Rwanda ubwo nabo baragenderamo umugore cyangwa se umukobwa aho twarigiye abatekereza ko kubivuga nibwo agiye kuba victime ya societe ahubwo noneho kurenze muri societe y'u Rwanda birashoboka ko ushobora kubivuga akaba aribwo ubigwamo cyane kuko we are very judgmental turakabya turajuja cyane ukumva biranababaje. Yego. Yes ariko wundi niyatabivuga mu ruhame numva yakabaye akagize abantu bake yizera kandi babimufashamo batamwumvira ubusa abibwira urakubitwa uratotezwa mu magambo hari abantu badakubitwa ariko bakubitwa ururimi kandi ko rukubita hari abantu badakubitwa physically mugabo atarakubita urushya atarakubita umugira ataraniga ataracira ariko aciraho amagambo yafuma uvuga uti Imana jya unkubita zihore njibagirwe barahari hari abagore baba mu nzu babwirwa ko ari bigoryi babwirwa ko ari abaswa babwira ko ari babi babwirwa ko barongowe batazi aho bavuye ariko ubundi narebaga he nkurongora umuntu akaza akakurya umutima akawurya ugasigara uri igishushumo umugabo akabwira umugore we gutyo. Yes ariko hari n'abagore babwira abagabo gutyo ko nawe utagombaga akakubwira turi imbwa ubundi nta tuntu wigeze kubona umuntu w'umutipu umugore amusohora mu nzu amugura ukuntu yamuzanye muri Amerika amubwira yamuhinduriye ubuzima none ngo ni ukuza ngo urumva ibyo bintu birahari impande zombi. Uyu munsi ntitarabasha kubivuga mu ruhame ariko gira abantu bibwira bashobora no kuba bagufasha nofiswe gufasha amarangamutima yawe reka nkubwire ikintu kimwe ariko uzi kuba wicaye mu ntebe umutipe ahora akubwira atari ko
ibi ni grâce à moi ibi no kuberaje kimwe mu mpamvu nakubwiye ko nashobora gushingira umwana w'umukobwa wanje ku ngufu ngo nuko yatwise kiba muri ibyo bintu umutipe akagutwara mugakora n'ubukwe pe bwiza pipipi wagera mu rugo akajya avuga ati narakwanduruye aka kurya umuti ugahora wumvura uri umuntu wo kugirirwa imbabazi wumva utaramerita iyo nzu utaramerita ataka kugenda muri iyo modoka utaramerita kugira kubera ko umutipe ngo yagutwaye ngo kubera ko ngo ukagira ngo iyo nda warayiteye urumva biri mu bintu icyo kintu uragitekereza ukavuga ngo aho kugira ngo umwana wawe azagenda ajya ryibirye tamamarira ngo nuko yarinze ngo ishema ngo rya papa na mama ngakugira ngo ashimisha ababyeyi oya wa ya nicara aho ngaho imana nibishaka azagira urugo rugemo atari uko bamugirimba bazini impuwe agenda abeho abyare atunga tunganirwe ako se wa mugani wa mubyewe kuri cyo kintu hari abantu benshi cyane batekereza akavuga ati giye ubukwe ntabwo sinabukora sinagira gute ariko kugira ngo ababyeyi banje bishime ngomba kwemera nkafata iyo risk nashaka umugabo batankunda icyapa ngiye ngiye kwisangira umugabo ngaho da ubukwe bwiza niba bukora nyuma bajye bararabarira imisega bari igimenya amaganya yabo ntabwo ari byiza urugo urugo rw'umuntu ni projet a long terme no umugambo ugomba kwigwaho mu buryo bunonosoye so nakarakajemo muri ibyo ngibyo usanga abantu bari victimized kubera ko kantu umutipe rwose akakubwira yuko ebana yagukunze yakwemereye kubera ibyo ngibyo ariko ugasanga nta rundi rukundo afite arakugerekaho abakobwa n'abagore arakugerekaho ibintu birebire cyane uyu munsi rero umuntu uri victime so kukubeshya nabivuge uratotejwe watswe ruswa igitsina wasabwe gukora ibintu bitagomba gukorwa bivuge njya mbona kuri social media cyane cyane nko kuri Twitter abagore bagerageza kuvugira abana b'abakobwa bari guhohoterwa bari kuba victime y'ibikorwa by'abagabo cyangwa se n'abandi bagore muri rusange bari kuba hohotera abantu babafata nk'abantu buzuye depression bari kuzana kuri donc bari kushaka gushyira kuri societe nyarwanda muri rusange batizo depression zanyu mujye muzigumana mu ngo zanyu mwabagore mwe mureke kuza kwigira bamico iboneye ibintu nk'ibyo impamvu nuko uyu munsi ntago ntekereza yuko imbuga nkoranyambaga social media platforms zose arizo tuzaboneraho imiti ntabwo twahabonera umuti kujya kuvuga agahinda kawe itotezwa ryawe yicwa rubozo bla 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 bya bintu byose kujya kubivuga kuri ku kiganiro nakoranye na Pizzo nubwo uba widashye ukarukamo gato ariko ntago uba watanze ikibazo cyaho ku kigomba gukemurirwa kugira ngo umuntu ave muri depression cyangwa se ave muri iyo tsikamirwa afite mu rugo ntago nibaza yuko umuntu wa mbere yakwirukankira ari umunyamakuru nukuri pa wapi umva ko umuntu wa mbere wakwirukankira hafi aho ni umubyeyi niba ahari ni umujyanama wabigize umwuga wabikoze wabihinduye umwuga ni umukozi w'imana umupasiteri wawe shehe mwalimu cyangwa se padiri wawe umujyanama spirituel abantu muri izo nzego zose ntago ntekereza ko umuntu yaburamo umuntu ashobora kuba yaganiriza ikindi kintu njya mvuga buriya ku bashatse cyane cyane kuko akenshi tubona amakesi y'abagore bashatse ubundi parrain na marraine banyu bakagombye kuba abantu uzagira ikibazo bwa mbere ukaba wabirukankira nta wundi muntu urabwira uvuze ko basigaye babagura nabifoto nyine nakunda ubwo nyine ni ifoto zakora mpaka urumva aho ni iyindi challenge ntekereza yuko ubujyanama butandukanye bushobora kubonwa ni ukuri bushobora kubonwa mu bantu batandukanye bakakugira inama ndetse byaba na ngombwa ukagera mu rwego mu nzego z'ubuyobozi hari nka one stop center aho ushobora kugenda ukavuga bakagufasha ukagirwa inama uwo muntu bakaba bamugukiza mu kaye gatoya bakamufunga cyangwa se bakareba ukuntu baba mutarajya mu buryo gutandukana na divorce n'ibiki aho ni mu bashakanye ariko birashoboka ko bibaho kubana mu rugo muri famiye abana bagatotezwa na papa cyangwa bagatotezwa na mama ndibaza ujya wumva abagabo bifatiye abana babo ibyo nabyo ni ibintu bibera mu ngo
ibyamama bafasha abana babo ngo simbizi sindabyumva umumama wafasha umuhungu we ibyo ariko nabyo ngo bizaza niba nabirabyaraje nabya bizaza cyangwa se biracecetswe ariko nabyo birashoboka niba uwo mwuka utera umugabo watera n'umugore mu buryo bworoshye yes so nibaza yuko ikiza no kubivuga no kubivuga kugira ngo uruhure umutima ariko no kugira ngo ufashwe kubera yuko umuntu wakomeretse wavunitse njye ntekereza ko umuntu wabaye abused n'umuntu yizeye n'umuntu yafataga nk'icyitegererezo kugira undi muntu yakongera kwizera mu buzima biramugora biramugora yo ariko si ikibazo nanone ahantu kiva nuko uwo nguwo wagerageje gutabariza abantu kubera ko bahuye n'ibyo kubera ko akenshi umuntu wabaye victim kugira na za mbaraga zo kujya kubivuga byangendeye gutya biba bigoye bahita babashakira amazina n'abagambanyi n'abagome ni bla bla ni bla bla abo ngabo bafata iyo initiative yo kujya kuvugira voiceless ubabwira iki ariko nanone bagahura n'ibyo bibazo bya nyuma ibyo bindi bivugwa nibaza ko ari speculations uko tugenda tumenyera gukoresha izi mbuga n'ibiki mbona tugenda turusha kubaho babi ya mbona bigenda bigiye ampira aho kugira ngo bibe byiza kurushaho so nibwira yuko wowe ukomeza ibyo watangiye ukomeza gahunda urimo ugakomeza standing up for the right thing igihe kigeraho kikivugira ntabwo buri aba Mahatma Gandhi twagiye kubamenya ataruko bakubiswe imijugujugu n'ibindi bintu byose abantu bakomeye bose abantu who made a voice somewhere uyu munsi dushobora kuba twavuga ba Martin Luther ba Nelson Mandela ba na perezida wacu abo bantu bose aba elite cyangwa aba champions abantu batangiza ibintu barababara baravunika uko byagenda kose bahura n'abantu barwanya ibyo bakora bahura n'abantu bacecekeshijwe ryawo bahura n'abantu badiscouraginga so ntekereza yuko icyukureka ni nkabyo nahuze nkubwira urareka ibisakuza n'induru bigakomeza bikagenda aho ugakomeza urugendo rwawe abandi ntago wabuza hagwa buze umuntu waguze bando zize kuvuga ibyo ashaka gutukana kurakara gukora whatever ntago wamubuze urabareka ntago ubatashaho importance nini kuko nibaza yuko abo bivunye benshi nitwebwe tubyumva tunanabikurikira ariko banyira byuze icyo ushaka you don't care urabyihorera yego ni ibintu mbizi neza ko udakunda ariko tuba ari byo dusorezaho tunagana ku ni ibiki byo ngibyo kandi ni ibiki unzaniye kandi man urambanga ariko haranakonje tutahe haranakonje dutahe cyane cyane nasanze bitari bukunda turakinywa mu kanya hanyuma uyu munsi imwe mu nkuru nini zihari ni hamagazwa ry'umunyamakuru Jean Paul Nkundineza n'umwe mu banyamakuru mwigeze gukoranaho ikiganiro nimba atari kimwe n'ingiye uvuga ibiganiro ntegeza ko gishobora kuba ari kimwe hari amagambo yatangaje nyuma yuko urukiko rutegetse ko Prince Kid agomba gufungwa imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 2 y'amafaranga y'u Rwanda akoresha amagambo yagarutse cyane kuri Twitter n'abagore ndetse n'abandi bantu batandukanye bati yarengereye bya byasakuje cyane mu gihe uyu munsi nibwo yitabye urwego rw'ubugenzacyaha RIB oya wow narayibabwiye ariko narabwiye ni umunsi bazatangira kujya babahamagara umwe umwe muzaceceka niba bahamagare mwese kuko ibintu muwa munagunze ibyo ari byo bwira impamvu bamuhamagare but uwaduha umubyeyi akatubwira ukuntu icyo bitekerezaho nyuma y'aya magambo ese mu by'ukuri yabayemo kurengera ese ibyo yavuze birasanzwe bitewe n'amarangamutima n'agahinda yari afite nawe watangiye uvuga ati kid ndamukunda n'umugore we mutesi nawe ndamukunda but uwaduha umuntu wa mugani urimo hagati nawe Jean Paul nzi ko hari ibintu akunda kuba mu bucamanza mu nkuru z'ubucamanza nyinshi abonwamo akanagira n'ibyo asesengura kuri byo ariko nibwira yuko niba yavuze amagambo atagomba kuvuga yaba yahubutse impamvu iki ngiki turi no kugikoraho no kubera Oswakim mu gitondo niwe wavuze ngo ntabwo byari kuba byiza iyo bijya muri RMC kubera iki byagiye muri RIB ese ntabwo byari gukemukira muri RMC gusa RMC nayo
bagerageje kuvugana nabo hari ibyo yabatangarije nyine mbere yuko yitaba reka tutegereze twumve ibyo azaramuzi yuko na atabika naba hari ibintu byabaye azabitubwira nta kibazo rimwe mu ijambo abantu batakunze no vuga ngo prince kid bamumuha muri iki what eh donc what wow eh ngira ngo ni no way Felicitations Mutesi Jolly Felicitations urishimye urumvumeze ute ugiye kunywa Hennessy ugiye kunywa Marura ugiye gukora pari ikintu ukora cyose uryoherwe enjoy kamvuge ngo enjoy uramugaritse ntakundi komeza inzira watangiye wicika intege ariko umutego mutindi ushibukana nyirawo ntabwo nagenda nako ntakakubwiye bimaze iki operasiyo yose wakoze tumuguhe umurye mutware wow kwari dega none se ubundi antre wagiye ku rukiko kwa kide none se ubundi this is weird mbaza nakiri juri niwe waciri ubanza kide no wow turaza kumenya la suite ndumva bibi inteye ubwoba yewe gaye ubwo butumwa bw'abantu nagiye mbona muri comment ejo nakurikiye space yaririmo abantu benshi cyane yamaze amasagera kuri arindwi nyine ngenda numva ibitekerezo kuko najya numva space narimo niyo mpamvu nze ndibyuze mpuye n'umubyeyi urimo hagati bose n'abana be sinjya nyumva kabisa bose n'abana byaye no I just love people jewe ni indwara maybe wenda nshaka kuba nzayizira nkunda abantu bazi ubwenge umuntu wese mbona afite ubwenge mbona akoresha ubwenge uko agomba kubukoresha ngira admiration kuri we yes ubwo rero oh no that's bad anyways so icyo navuga kuri ibyo niba urwego rw'ubugenzacyaha rwamuhamagaje agomba kuba afite ibyo azisobanuramo kandi niba yataka umuntu gutya ashaka kuba wenda hari amakuru yandi afite twebwe tutazi ntawamenya ariko nibaza yuko harimo amarangamutima muri ayo magambo numva harimo amarangamutima ni ishavu maybe ariko ntago ntekereza ni encore une fois ntago kubabara kwacu agahinda kacu burakari bwacu frustrations zacu tuzizana kuri social media nkura mbivuga yabyakundaga yuko abantu baza kuri social media umuntu aza kuri social media afite ikintu yungura abandi bantu uza kuri social media ufite ikintu wungura umuntu umuntu akumva wavuze akavuga wow I wish ibintu kamera gutya ariko wenda tanabavuga abandi nabi ubwo nyine nta kundi nge nta kintu nabikoraho kirekire ariko nugo gusengera abantu gusenga nibyo nari ngiye kukubwira no gusenga niba duhirimbana duhirimbanira ibyiza duhirimbanira ibintu bituma societe yunguka franchement ubu se uyu munsi aramutse nibaza yuko gutukana no kugira gute cyane sometimes bihanirwa mu itegeko mu mategeko y'u Rwanda nibaza yuko abantu batukanye n'abagira gute hari ibintu bihanirwa sofa so nibaza yuko uyu munsi urwego rw'ubugenzacyaha rushoboye kugenda rutoragurira abantu bamwe na bamwe hari ibintu byagabanuka wambyewe tusabira umugisha twita ubu se hejuru y'ibi bintu mana yanjye umunasa umugisha umeze ute mana yanjye ni ibintu biteye ubwoba ntabwo byoroshye biteye ubwoba icyo nsaba reka nkubwire ikintu kimwe nigeze kubikubwira narakubwiye hari inkuru nyinshi nibyo ni byiza ko tumenya so ki space dans la vie tukamenya amakuru mu mugi tukamenya abastari byagenze gute showbiz niko kazi kayo nibyo ni byiza ariko ntago dushora gutanga ibintu bizima ntago dushora gutanga ibintu byubaka tukamaranira justice tukamaranira ko abantu abashonje barya abarwayi bavuzwa tukamaranira ko abambaye ubusa bambara tukamaranira ibindi bintu nitumaranire si uyu munsi made for change tugakura itangazo n'ukuri shora exactly uyu munsi murafata nitumara gushyira nose ku musaraba se bizagenda bite
nta kintu bizatumara. Si umunsi wenda inkuru zishaka kutazaceceka ngo zishire, ariko ndabizi ntabwo nzi ngo bizaba ryari, ariko ndabizi izi nkuru mukora ari gitondo zizatangira kuba censuré, hakabaho keywords zigaragara mu nkuru strike, kandi bizaba n'ukuri leta yacu nidufashe nidufashe kuryoherwa kumva byacitse n'ibiki byose haraho bigira bikaba too much. Use turimo turakiza cyangwa turimo turaroga ntabwo byoroshye pe ntabwo byoroshye ntabwo biryoshye bibi cyane yego dusoza ikiganiro twitaye mana nta kindi nagusaba muri iri mugoroba nimutima ukeye. Dawudi yize gukora icyaha arangije yumva ubwiza bwawe n'imeza yawe yamuvuyeho arasenga aravuga ngo ndema mu mutima ukeye. Icyo nasaba mwami Imana ikomeye ni umutima ukeye. Nasaba yuko abasore bacu dore ko ari nabo benshi bari muri izi mbuga, abasore, abapapa, abadamu nabo barimo bakeya, uyu mwanya wabahaye wo kubonamo amaronko mwami Imana ikomeye wawubahamo no kugira ngo bakize, bagire ibyo bavura, bagire ibyo bahindura, bagire ibyo bigisha. Ariko mwami turakwinginze inzangano, amatiku n'ibindi bisa nk'ibi turabyanze ku mirongo itandukanye. Papa turashaka mwami Imana ikomeye ibyubaka, turashaka ibyururutse umutima, turakwinginze. Max TV nayo ndayisengeye kugira ngo mwami Imana ikomeye Kasia umuhe ubwenge, umugwirize ubwenge bwatuma mwami Imana ava ku rwego rumwe akajya ku rundi rwego, ari ntabyo yishe, ari nta n'ibyo asenye. Umugirire neza no mu kazi ke umuhere mu mugisha. Ndakwinyize kugira ngo ukomeze ubane natwe muri uyu mugoroba, natwe tugirire neza mu byo turi bujyemo byose, mu izina rikomeye ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Turagushimiye cyane, ni ukuri Imana iguhe umugisha. Ngenda babaye. Iyo ni ukuri, ihangane mera, ihangane wibabara, ihangane wibabara. Ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye iby'ubu buzima, ariko nyine wibabara. Wibabara komera, ahubwo reka nkushimire ku mwanya waduhaye umunsi. Ntabwo biba byoroshye. Ndamushimiye cyane uyu mubyeyi, ndagushimiye cyane nawe twari tubanye muri kino kiganiro. Imana ikugirire neza. Of course, Kasi Epizo, that's my name, Kabo.